Data nshuti z'umusaraba, bakundwa dusangiye gucungurwa tubonera muri Yesu Kristo, ndabaramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro y'Imana n'imigisha bituruka kuri yo bisakare kuri mwe n'imiryango yanyu. Uyu munsi wa none ndagira ngo turebere hamwe ijambo ryiza cyane rimeze nk'aho ari imbuzi ku bantu batubaha Imana cyangwa bahoze bayubaha ariko bagasubizwa inyuma n'icyo twakwita ko ari akamanyu k'umutsima. Abantu muri iyi minsi ntabwo barimo baratinya ijambo ry'Imana, ntabwo barimo baratinya igitsure cy'Imana, ahubwo baragendera ku bijyanye n'irari ryabo. Niyo mpamvu iri jambo rije gukebura wowe, rikaba rije gukebura njyewe. Nawe kandi urebe n'undi urihereza nawe kugira ngo wumve ko ryamukebura. Ni imbuzi ku muntu wese utuye isi, ku muntu wese wumva ururimi rivugwamo, kugira ngo mubashe kurikurikira neza kandi no kunyurwa naryo. Nuko uritega amatwi witonze. Nibyo koko, abantu benshi barakunda gukora ibyaha, akakora uyu munsi akavuga ngo ejo nzihana. Ese ejo ubaye utakiriho wakihana ute? Niyo mpamvu rimeze nk'imbuzi. Niyo mpamvu twatangiye tuvuga ngo urabeho turagiye nyiranzihana ejo. We umuntu aratuka mugenzi we ati nzihana ejo, yakubita mugenzi we ati nzihana ejo, yakirengagiza mugenzi we ati nzihana ejo, yakirengagiza imfubyi n'abapfakazi uti nzihana ejo, umuntu yakiba ati nzihana ejo, yaroga yasambana yakica mugenzi we ati nzihana ejo. Ejo, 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 ejo ntabwo hajya hashira, ariko igihe kirageze ko umenya yuko ejo hazagera aho hakarangira, kandi ukarimbuka ugapfa urimbutse kuko wemeye kuva mu byizerwa wicarira ku ntebe y'iki nyuma ya Satani yo kuvuga ngo uzihana ejo, uzihana ejo. Satani waramukoreye araje guhembe, ariko Imana nayo ntituje, iraje guhanisha umujinya wayo. Cyangwa se bitari ibyo, ugarukire Imana kuko yicaye ku ntebe yayo y'imbabazi. Reka dusome amagambo meza cyane aboneka muri Yesaya. Araboneka mu gitabo cya Yesaya umurongo igice cya mbere, umurongo wa kabiri kugera kuri kane. Turasoma mu izina rya Yesu Kristo. Haranditswe ngo umva wa juru we, tega amatwi nawe wa si we, kuko Uwiteka avuga ati nonkeje abana ndabarera ariko barangomera. Inka imenya nyirayo n'indogobe imenya urugo rwa shebuja. Abisirayeli bo ntibabizi, ubwoko bwanjye ntibubyitaho. Dore wa bwoko bukora ibyaha we, abantu buzuwemo no gukiranirwa, urubyaro rw'inkozi z'ibibi. Abana bonona baretse Uwiteka, basuzuguye Uwera wa Isirayeli, baramuhararuka basubira inyuma. Amena. Ngibi bimwe mu byorezo bikwira biri kwibasira imbaga bakava mu byizerwa. Haleluya. Bakagana inzira y'irimbukiro, kandi bari baramaze kubikirwa ubugingo buhoraho. Icyorezo cya mbere ni icyorezo cyo kutanyurwa, icyorezo cy'ishyari, icyorezo cy'ubugambanyi, icyorezo cy'ubusambanyi, icyorezo cyo kutababarira, icyorezo kudasaba imbabazi cyangwa gutanga imbabazi, icyorezo cyo guta umurimo w'Imana, icyorezo cyo kwiba, icyorezo cyo kwifuza ibihabanye n'ubushake bw'Imana,
icyorezo cy'urugomo, icyorezo cy'ubusinzi, icyorezo cyo kutizera, icyorezo cyo kudafasha abababaye bari mu kaga, icyorezo cyo guhuguza cyangwa kuriganya. Bakundwa, niba muri ibi byorezo nta na kimwe cyagufashe ngo cyagufashe ngo kigukubite hasi, senga cyane kugira ngo urwo rukingo rwawe rugumye rukurinde, rurinde n'abandi. Nuko rero dusabirane mu gusenga, twiringire n'umuhate, twiringire Imana n'umuhate ukomeye, kuko imbabazi z'Imana zihoraho iteka. Kandi ikindi, niba koko uguweho n'iri shyano ryo kuba waraguye mu mitego nk'iyi tuvuze hejuru y'ibi byorezo, imbabazi z'Imana ziracyariho. Imana yicaye ku ntebe y'imbabazi, yagufasha, yamfasha, yafasha mugenzi wawe ukava mu byaha. Ijambo ry'Uwiteka riratubwira ngo kuva mu byaha niko kujijuka. Kubaha Uwiteka nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Nuko rero nakubwira iki, wowe wumvaga ko wihebye cyane waraguye mu mitego nk'iyi ngiyi? Ca bugufi, wubahe Imana kandi usenge, ugume mu byizerwa, ugaruke mu byizerwa. Niba wari warabivuyemo ugaruke mu byizerwa, niba wari ubirimo kandi ubigumemo, Imana izagufasha kandi izakurengera. Murakoze cyane. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Iri jambo ni iry'umumaro kandi n'imbuzi ku bantu bose bizera Imana, kandi nawe utayizera waboneraho kuyizera ku buryo bufatika, ikazakurengera mu gihe cy'amakuba n'amage. Ntabwo uzi umunsi n'igihe wivuga ngo uzihane ejo. Umunsi wawe ni uwa none, uw'ejo wiwubara. Ubwira Imana yawe ari nayo yacu uyu munsi icyo yagufasha, kuko iby'ejo bibara ab'ejo, niko baca umugani mu Kinyarwanda. Murakoze cyane. Yesu agumye abarinde. Ubu butumwa mubukurikira buri munsi ku rubuga rwitwa Yesu Niyamamare hose, kuri WhatsApp na Facebook yitwa Yesu Niyamamare hose, no kuri YouTube Channel TV yitwa Yesu Niyamamare hose. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha. Ubaye wumvise ari icyo iri jambo rikumariye, warisangiza abandi urishayaringa, kandi rikabafasha, ukaba udufashije gutambutsa ubu butumwa bwiza bw'ijambo ry'Imana. Haleluya, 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 amena. Data, nshuti z'umusaraba, bakundwa, dusangiye gucungurwa tubonera muri Yesu Kristo, ndabaramukije mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Amahoro y'Imana n'imigisha bituruka kuri yo bisakare kuri mwe n'imiryango yanyu. Uyu munsi wa none ndagira ngo turebere hamwe ijambo ryiza cyane rimeze nk'aho ari imbuzi ku bantu batubaha Imana cyangwa bahoze bayubaha ariko bagasubizwa inyuma n'icyo twakita ko ari akamanyu k'umutsima. Abantu muri iyi minsi ntabwo barimo baratinya ijambo ry'Imana, ntabwo barimo baratinya igitsure cy'Imana, ahubwo baragendera ku bijyanye n'irari ryabo. Niyo mpamvu iri jambo rije gukebura wowe, rikaba rije gukebura njyewe nawe, kandi urebe n'undi urihereza nawe kugira ngo wumve ko ryamukebura. N'imbuzi ku muntu wese utuye isi, ku muntu wese wumva ururimi rivugwamo, kugira ngo mubashe kurikurikira neza kandi no kunyurwa naryo. Nuko uritega amatwi witonze. Nibyo koko, abantu benshi barakunda gukora ibyaha, akakora uyu munsi akavuga ngo ejo nzihana. Ese ejo ubaye utakiriho wakihana ute? Niyo mpamvu rimeze nk'imbuzi. Niyo mpamvu twatangiye tuvuga ngo urabeho turagiye, nyira nzihana ejo. We umuntu aratuka mugenzi we ati nzihana ejo, yakubita mugenzi we ati nzihana ejo, yakirengagiza
mugenzi.